cyumweru cyo ngo turambura amaso tutangire turebesha amaso y'umwuka turebe ibintu binini turebe aho Imana yavuze ko tuzagera turebe twageze ku byo tugomba ndabaramutsa bene data ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuza amahoro y'Imana uyu munsi Imana washyizeho twishime tunezerwe muri yo kandi turayishima no kuri Imana nta kibitakoze bene data harye wenda umuntu yumva ko Imana yamutaye cyangwa se kubera ibyo iri gucamo bikagucanga ariko Imana ni umubyeyi kandi ifite imigambi myiza ku buzima bwacu niyo kwizerwa amanywa n'ijoro tukayizera mu miryango yacu mu bana bacu mu byo dukora byose twabonye ko Imana irashoboye uko byagenda kose irashoboye bene data dutangiye icyumweru gishyashya rero dushima kandi duhimbaza Imana ko tubaje no kukinjiramo haleluya hari benshi baba bapanze byinshi muri iki cyumweru ko batabashije kuhagera ariko we nimba uhageze ujye umuko w'abazima shima Imana umenye ko Imana igiye gufite imigambi myiza wowe wari wihebye ushima Imana nubwo bimeze gutya akunda gushima haleluya ndagiye ngo mbibutse ijambo twatangiye muri uku kwezi haleluya riva muri Yesaya 43:18 avuga ngo ibya kera ntimubyibuke kandi byashizemo kubyitaho ngo durenye gukora ikintu gishyashya haleluya nicyo jambo twahawe kuno kwezi ngo ibya kera ntimubyibuke haleluya ngo ibyashize nko kubyitaho kuko hari ibintu byinshi n'ukuri tuguma tushaka kwinjirana mu cyumweru buri munsi mu mwaka uzaza ugasanga turashaka kubyinjira nabyo ariko hari Imana bishaka ko twibagirwa ibintu byose byagiye bituma tutageraho Imana yavuze tukabyibagirwa tukabyiyambura tukabisiga uko bucya uko bwira hari imigambi Imana myiza bidufitiye hari ibyo Imana ishaka ko tugeraho na kino cyumweru rero twongeye twibutse rino jambo ryatwe ngo mwibagirwe mu bya kera ntimubyibuke kuko ngo hari ikintu Imana gishyashya ibigiye gukora mu buzima bwacu ahantu nkunda ngo nzaharura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa haleluya aho wabonaga bikaze Imana ije guseruka wigira ubwoba aho wabonaga bitagenda Imana ije kwiyerekana aho wabonaga indwara zidakira Imana ije gukiza ngo nzaharura ngo inzira mu kidaturwa mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa uko bucya rero na kino cyumweru winjiyemo wowe uvuga uti Imana ndabizi kuri Imana kandi nemeye kuri Imana nzi neza kuri Imana ugorera abagushaka abakwizera abagusenga haleluya ni Imana uko byagenda kose kandi tugomba kwemera ijambo ry'Imana uko riri kuko niko kuri dufite haleluya mbere ko turasenga mbasabira umugisha muri iki cyumweru urebye mu itangiriro mu murongo wa 13 ku murongo igice cya 13 umurongo wa 14 itangiriro ibice 13 umurongo wa 14 ngo Loti amaze gutandukana na Aburamu ngo Uwiteka abwira Aburamu ati rambura amaso urebe aho uhera aho uhere aho uri hano wikasikasi n'ikusi haleluya iburasirazuba n'iburengerazuba igihugu cyose ubona ni wowe nzagira umva ko ngo Loti amaze gutandukana na Aburahamu Uwiteka ngo aramubwira ati rambura amaso ngo arebe ngo ahera ahantu yari ahagaze ngo arare urebe urambura amaso urebe natwe rero ni igihe twinjiye mu kino cyumweru cyo ngo turambura amaso tutangire turebesha amaso y'umwuka turebe ibintu binini turebe aho Imana yavuze ko tuzagera turebe twageze ku byo tugomba kugeramo turebe abashaka kubyara babyaye abakize indwara bazikize reka nkubwire two kureba ibyo turi gucamo nonaha ubwo burwayi ubwo bukene ahubwo natwe turambura amaso muri iki cyumweru turebe ibyiza by'Imana dufitiye turebe twakize Imana avuga ngo ibyo tutarabonesha amaso nibyo ijambo ryo rivuga nibyo tarumiza amatwi ngo nibyo imitima yacu itaratekereza ngo nibyo Uwiteka yibwira kugira abana be haleluya abamwizera bene data nawe utangire urambura amaso utangire urebe hari aho wageze warangije amashuri ufite akazi business iri kugenda wireba ibiri kuguca intege wireba ibyo ibiri hirya no hino Satani shaka ko tureba reba nawe uhereye ahantu uri fungura amaso y'umwuka wawe utangire kubona wavuye no muri ibyo byaha utangire kubona abana bawe bakomeye utangire ushobora no kureba imyaka 20 izaza haleluya umwaka uzaza ukawureba uko uzagenda bene data iyo urebesheje iki amaso y'umwuka natwe rero kino cyumweru tugiye gukoresha amaso y'umwuka
tutangire turebe twateye intambwe, twavuye mu bukene, twavuye mu bintu byinshi bituma ibintu byose na bya bindi Imana ivuga ngo ibya kera ntibyibuka, na bya bindi bya kera biguma biza mu bitekerezo yacu twibuka nabyo turebe twabitakaje, mbere twabyibagiwe, twabiretse, ahubwo turebe neza y'Uwiteka. Bene data, ndabasabira umugisha rero muri iki cyumweru twinjiyemo. Imana ikomeze ibagirire neza, Imana ikomeze bakomeze igendane namwe, barinde umubi, irinde intambwe zanyu mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndirukana imigambi ya Satani kino cyumweru, ndirukana ikintu cyose kitari cy'Imana mu buzima bwanyu, ndatura ubuzima, ndatura amahoro, ndatura gukomera mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ibaseruke mu buzima bwanyu, iseruke mu bantu benshi hirya no hino, abamama, abapapa, abasore n'abarwaye, abana barwaye. Imana iseruke ibakozeho ikiganza cyayo, ibakize indwara zose uko zaba zitwa, yaba malariya, yaba diyabete, yaba kanseri, uko n'Imana ishoboye mu izina rya Yesu. Imana ifungura imiryango y'umugisha hirya no hino, imiryango y'akazi, imiryango za bizinesi, minisiteri. Imana iguhagarike ahakwiriye mu murimo Imana yaguhamagariye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ndabasaba Uwiteka ngo ibasazeho ubuntu bwayo bwose, kugira ngo muhore mufite ibihagije. Haleluya! Mukora imirimo myiza, ikintu cyose cyabatandukanye n'Imana n'urukundo rwayo ndagitandukanya namwe muri uyu munsi mu izina rya Yesu. Uko mwinjiye muri iki cyumweru, muzaseke, muzanezerwe, muzakire, hazaba impinduka mu byo mukora byose mu izina rya Yesu. Muzabone ineza y'Uwiteka kurusha uko mwayibonye, urukundo n'imbabazi z'Uwiteka kurusha uko mwigeze mubibona mu izina ry'Umwami Yesu. Iki cyumweru kibabere icyumweru mutazibagirwa mu buzima bwanyu. Imana ihindura amateka yacu, ituvane ku rwego rumwe itujyana ku rundi rwego, mu migisha, mu buzima bwo mu mwuka, mu miryango yacu, mu byo dukora byose, twaguke mu izina ry'Umwami Yesu. Ndagushimye Imana ku bana bawe, ubagirire neza. Ndagushimye Imana yera, iki cyumweru dutangije, ni ukuri Imana tuzi neza ko utangiye imirimo myiza urayisohoza. Imana ihoraho, urakoze kuri mama, urakoze kuri papa, urakoze ku mukobwa, umusore wese uri kumva rino jambo, umwana. Mana, urakoze ku buzima bwabo. Haleluya! Iki cyumweru kizaba icyumweru bari bategereje impinduka, bakira izo mpinduka. Iki cyumweru kizaba ari icyumweru cy'ubuhamya mu izina ry'Umwami Yesu. Mana, kino cyumweru nawe ufungura amaso y'umutima wabo, batangire kubona ibyo batabonaga mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza, Imana ibakomeze, Imana ibubake, Imana ibasetse mu izina rya Yesu. Amen. Musangize rino jambo hirya no hino bene data, hari abantu barikeneye kino gihe nka kino, musangize hirya no hino. Ndabibasabye kandi Imana ikomeze ibagure muri byose. Yari Pastor Olga, ndabakunda cyane. Amen, amen.